nitwa Mugabe Aristide aba ndu mukinyi wa basketball aba nkina mu ikipe ya Patriot ndetse n'ikipe y'igihugu mfite imyaka 31 genocide yabaye mfite imyaka 6 yabaye ni mba ihuye ari naho narokoke nari umwana ariko uyu muntu ufite imyaka 6 bari ibyo ubonye ntago wabyibagirwa twabaga aho bita Imaraba naho ni muri Huye n'ubundi ariho genocide yatangiye turi navuga ko ibuta ariho genocide yatangiye itinze mbere y'ahandi hantu ko ababizi neza ho navuga ko nk'ubuyobozi bw'ibutare bwari bwaranze ko bakora genocide nyuma biza kurangira babaye nyine bazanye navuga nka support yo kugira ngo genocide itangire aribwo twavuye kwako Imaraba ni hafi ya Gikongoro cyangwa Nyamagabe y'ubu ngubu yitwaga Gikongoro noneho ho genocide yari yaratangiye urumva abantu bazaga baza basa nkaho begera aho twabaga noneho natwe tugenda duhungira ihuye noneho nyirizina mu mujyi ari naho mu nzira hariho umuvandimwe wanjye yapfiriye noneho abandi papa na murumuna wanjye nabo baje gupfa nyuma ariko twarageze ihuye twahungiye ihuye aho sogokuru byara mama yabaga kuko ho wenda twumvaga ko hari umutekano mu gake hanyuma naho genocide iza gutangira baza kutujyana njyewe papa na murumuna wanjye ariko akenshi ntago nk'abadamu cyangwa abakobwa barabarekaga bakavuga mwebwe nta kintu muzimarira nta mugabo wawe wenda ufite cyangwa nta so gutyo batujyana nyine kutwica nk'abandi ariko ngenza kujya Imana ndarokoka kuri bariyeri n'ubundi habaga hari interahamwe ariko abantu barabazana bavuga ati uno mwana mu mugumize hano wenda hazaza abantu bamwica cyangwa se ni mubura umuntu mu mujugunya aho ngaho nkamara nk'iminsi nk'itatu nyine ni kwa kundi n'ubundi nyine Imana nimba yavuze ati uno mwana ararokoka nuko nguko kubera ko bacanaga n'abandi bantu bagiye kubica ariko uri aho ngaho ntibagushyiremo gutyo nza kubona umuntu noneho wari uzi mu rugo aranjyana ndokoka gutyo tuza kuva ihuye hari umuntu w'inshuti y'umuryango wo kwa sogokuru bamugera bamubwiye se ntakuntu watujyana n'umwana muri orferina yabaga ku karubanda ariho rero twaje kuva tujya i Burundi muri hari ikigo cy'imfubyi bitaga Tête de Zone muri SOS ngaruka asanga genocide yararangiye neza igihugu nyine gitangiye mu buzima butangiye kugaruka bundi bushya umuryango wanjye nyirizina abo tuvukana twari batatu njyewe nari umwana wa kabiri ubwo nari mfite mukuru wanjye umwe na murumuna wanjye umwe na papa na mama twasigaye turi babiri muri famiye y'abantu batanu natakaje murumuna wanjye na mukuru wanjye na papa nsigara nanjye na mama ubuzima navuga ko butari bworoshye ariko nyine umuntu nta yandi mahitamo umuntu yari afite usibye kubaho na mbere ya genocide mama n'ubundi yari umwarimu yigishaga muri primaire aho nize n'ubundi secondaire yo nakoze ikizamini cya leta ndagitsinda hari kubera ko hari farije ikigega kirihira cyishyurira abacitse ku icumu umuntu watsindaga ikizamini cya leta yabonaga amahirwe yo kwishyurirwa yahabwa n'ibikoresho bindi n'ubundi bufasha busanzwe
ntangiye rero secondaire nishirwa na farije kurinda ndangiza biragoye ko navuga umuntu runaka ariko navuga ko abantu twagiye duhuriramo abatoza ba kimwe n'abakinnyi bakuru nabonaga bari bari muri uwo mukino nkabo twagendaga duhura nabonaga banyereka ubuvandimwe bambwiye ati turakubonamo ikintu runaka afite impano ushobora kugira icyo ugeraho ako nibangira inama mu by'imikino gusa bakanyaka ko no mu muzima busanzwe nshobora kwiga nshobora gutera imbere nkabona ko bampa icyizere cy'ubuzima busanzwe nabyo bikagenda bintera akanyabugabo ko kumva ko none wa mukino uretse ku mukino ushobora kumbera icyerekezo cy'ubuzima nko mu wa gatandatu haza ikipe ya Rusizi mbanyigiyemo gutyo aribwo noneho ntangira noneho n'urukundo rw'umukino rugenda rwiyongera kuko ubona biguha amahirwe yo kujya ahantu hatandukanye guhura n'abantu utatekereza ko mwamenyana mva muri ya Ventendezi ngi Kabgayi muri 2008 nako ariko nyine umuntu agenda akura mu mukino ariko navuga connection igenda yaguka noneho birangira nje muri Espoir mu 2009 nakinnye muri Espoir igihe kinini njya muri Cercle yo gatoya nsubira muri Espoir ubu nkaba ndi muri Patriot navuga ko n'abantu bagiye bambera umuryango navuga ko bigenda navuga ngo ukinira ikipe runaka ariko ukagenda umenyana n'abantu ugahura n'abantu ubona bagufitiye urukundo ba bantu bemera kugu bagukunda yaba mwatsinze mwatsinzwe mukagirana wundi mubano wihariye ku buryo nigiye waza warangiye no gukina wa mubano ukomeza ukugenda uzamuka na bagenzi banjye bakagenda bangirira icyizere kugeza ubwo none mu ikipe y'igihugu bavuga ati none Aristide niwe ugomba kutubera kapiteni iyo myaka yose atari ukuvuga ko yari ngiye mukini wenda mukuru cyangwa ufite experience cyangwa uzi gukina kuruta abandi ariko kuko ari ikintu abantu bagiye bakuremamo nawe ushuduka none utangiye kuba umuntu ushaka kugira abandi inama ushaka kuzuzanya na bagenzi bawe kugeza aho bakubona ko ushaka kubayobora Espoir ntabwo ari ikintu cyoroshye niba kugira ngo ugere ku ntsinzi cyangwa kugira ngo uve ku rwego rumwe uzamuke ugere aho navuga hejuru wenda y'abandi bakinnyi cyangwa se yo mu bakinnyi navuga ko bayoboye bisaba ingufu nyinshi bisaba kudacika intege bisaba kugira imyitwarire runaka navuga ko rero wari uvuye nko muri icyo gihe hari amateka uba waranyuzemo mu bihe bibi noneho ugenda ubona ko hari icyizere cy'ubuzima za ngorane uhura nazo muri siporo zidashobora kuguca intege ahubwo ahantu umaze kuva naho ugeze ari byo bigenda bigutera ingufu kuruta bavuga ati nimba naravuye ahangaha nkagera ahangaha kuki nasubira inyuma avuga ko kuri njye nageze ahantu ngumva ko noneho ngomba kuba navuga nk'inyenyeri y'izindi mpfubyi abantu badafite ababyeyi badafite abavandimwe ko ngomba gutanga icyizere ku bandi bantu navuga duhuje amateka basket yagiye ifungura imiryango ariko umuntu agenda agira connection yagutse umenyana n'abantu b'ingeri zitandukanye rero ndangije amashuri maze kubona degree ya kaminuza
hari hari ama opportunity menshi y'akazi ariko burabyoroha iyo ufite nk'umuntu ukubwiye ati hano wenda abantu bari kudepoza harimo umwanya w'akazi runaka wese wizi biki kuko abantu baba bakuzi biga uhura n'umuntu akakoze se warangije kwiga ukamubwira ati narangije akakubwira wizi biki gutyo haboneka umwanya nk'uwo nguwo bakakubwira se ushaka kuza kudepoza hano harimo umwanya n'ubundi n'abandi bose barabimenya ariko ushaka no ahantu hose ntabwo wabimenya n'icyarimwe nuko nguko namenya ko hari ofre muri beka ndepozamo ntangira muri beka gutyo ni nabwo nari nkirangiza navuga ko nagize amahirwe kuko biragoye kurangiza ako kanya ugahita ubona akazi ntadaciyemo igihe kinini uko rero umuntu agenda akora ariko nanakina kuko navuga ko n'ubundi nk'uko niza nkina ntabwo byari kungora cyane kubifatanya no gukora mu gihe kimwe nta kibangamira ikindi nk'abantu navuga bagiye bafungura imiryango ni abantu twamenyanye n'ubundi muri basket ntekeza ko wenda iyo mba ntayikina tutari kumenyana navuga ko ibintu byose n'Imana ibikora ariko igira inzira icishamo n'abo bantu kandi byose byaciye nyine muri uko gukina basket kugeza na n'ubu ngubu nkibifatanya nza kugira amahirwe nanone yo ku hari hari opportunity muri isco njya kugerageza amahirwe yanjye bigenda neza ubu niho nkora kuva 2015 umwaka uri kurangira arangije muri department ya finance nibyo nize ni nabyo nkoramo no muri isco nkora muri department ya finance nduma accountant nyine cyamere nishimiye nuko nize amashuri nkayarangiza ntekereza ko nibigenda neza nzakomeza ntabwo navuga ngo narayarangije ni icyiciro cya mbere cya kaminuza narangije iyo ni etape buri muntu wese aba yifuza gutera nkaba mfite akazi nshima Imana kandi nkatekereza ko ndi gukura mu mpande zose nukuvuga ngo byibuze ndi kugira experience y'ubuzima mu kazi muri basket navuga ko hari byinshi nagezeho nubwo wenda hari ibindi numva nkishaka kugeraho ariko byose nizera ko wenda hari bizashoboka kongeraho kurenzaho aho nagereje mu buryo no mu buzima busanzwe ntekereza ko hari ibintu byinshi nagezeho ntavuga ngo iki n'iki ariko buryo iyo ureba inyuma ukabona hari ahantu wavuye ugeze ahandi wavuye mu bwana urakura uri umuntu noneho ushaka kugira icyo ufasha muri famiye haba mu buryo ubwo aribwo bwose no mu bitekerezo mu bushobozi usibye wenda na famiye no muri sosiyete isanzwe ushobora gukontribuye ushobora ubumenyi wakuye muri kaminuza ushobora kubukoresha ukontribuye mu kigo runaka no mu iterambere ry'igihugu navuga ko aricyo nishimira muri rusange navuga ko Imana iba ifite imigambi yayo ku muntu runaka navuga ko nimba byibuze nararokotse nkagira umubyeyi nsigarana n'abandi bantu muri famiye ko ngo nk'umuntu avuga ko nyine ntasigariye ubusa aho hari icyo nagombaga kuba cyo wenda ntaranakigeraho ariko byibuze hari inzira navuga ko naba naraciyemo nkagenda ntanga icyizere yaba kuri njye yaba ku muryango wanjye ndetse no ku bandi bantu navuga ko bandeberaho uko umuntu agenda akura hari abantu mugenda muhura yaba nk'abo nakwita barumuna banjye baba mu muryango cyangwa hafi yanjye ugenda winspira mu byo ukora bakubwira ati nkubonaho nk'icyitegererezo bo harimo wenda n'abo umuntu atagira amahirwe yo kumva ibyo bamutekerezaho ariko ntekereza ko hari
mu buzima bw'umuntu umuntu agerageza gukora neza kugira ngo abe yajya message atanga. Njyewe kuri njyewe numva buri gihe nifuza igihugu gifite amahoro, gifite umutekano, gifite abaturage badafite umwiryane, badafite amacakubiri, bashyize hamwe, bumva bafite intego nini yo kugeraho. Waba uri umusportif, waba utari umusportif, ufite ahantu ubarizwa, ufite nk'ahantu ukora, ufite nimba uri umunyeshuri wiga, icyangombwa ni uko tutareba ibidutanya, ahubwo tureba icyo buri muntu wese ashoboye gitandukanye, tukabihuriza hamwe, kandi ntekereza ko nkurikije experience mfite, mu gihe ufite intumbero runaka, ufite intego, nturebe ikigutandukanya na mugenzi wawe, ahubwo ukareba icyo ashaka kuzana mu kuzuzanya kugira ngo mugere kuri iyo ntego, byose bishoboka, kandi tukumva ko natwe nk'urubyiruko cyangwa se abakiri batoya n'abantu bakuru ari twe tugomba guhindura amateka y'igihugu cyacu.